uhiyeshu nyuma yuko Titi Brown ashyize hanze agaragaza ko Miss Nyambo nta mubano bafitanye nta rukundo bafitanye none uyu munsi yaje agaragaza ko bashobora kuba bari mu rukundo we na Miss Nyambo byishimo muri iyi video kwikira ni video kugeza irangiye uravumenye neza koko nimba amakuru ari impamo cyangwa nimba amakuru atari impamo nyuma yuko umubyinnyi Titi Brown ukunzwe mu Rwanda akaba ari umubyinnyi w'icyamamare cyane amaze gutangaza yuko Miss Nyambo nta mubano bafitanye noneho yaje agaragaza neza urukunda mukunda agaragaza ko nubwo Miss Nyambo we ahakana ko bakunda nawe ko amukunda by'ukuri ya muri Gashyantare mu mwaka 2014 ku munsi wa Sevalent niho hasakaye amashusho nama video ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye agaragaza Titi Brown na Miss Nyambo hagaragara ubumwe muri hagati bigaragara ko bafitanye urukundo rudasanzwe gusa bo bahakana bivuye inyuma ko nubwo ayo mashusho yagaragaye nta rukundo bafite kuri tariki 18 mata muri 2014 nibwo Titi Brown yanyarukiye ku rubuga rwa Instagram agaragaza ko anyuzwe n'ibihe abayemo na Miss Nyambo amwerurira ko amukunda rudasanzwe agira ati ndi bukubwo nahuraga nawe mu minsi mibi yanjye mu mezi atanu ashize ariko watumye numva urukundo kandi mba umwe mu bantu bishimye ku isi mu magambo yuje imitoma mu magambo yuje urukundo Titi Brown agira ati kuba iruhande rwawe kuganira nawe rimwe na rimwe nibaza icyo nakora kugira ngo mbe ukwiriye umugore wuje uburanga kandi mwiza nkawe gusa mu minsi ishize Miss Nyambo aherutse kugaragaza ko nawe yaba afite umukunzi gusa yahishe uwo mukunzi yirinze kuba yavuga uwo ari we gusa benshi bagaragaza ko yaba ari Titi Brown ahubwo akaba adashaka kuba yaba yabimubwira ya Titi Brown nawe aherutse kuba yamutungura mu kiganiro yaganiriye n'abanyamakuru yavuze yuko ku munsi wa Sevalent nta kintu yigeze amuha agaragaza ko nta mpano yigeze amuha ariko aravuga ati nge nzategura ikirori cyanjye mutungure mwereke ko ntigeze muterana nubwo bavuga ko ari ababesto bakavuga ko ari ababesto bakundana ariko mu bigaragara Titi Brown na Miss Nyambo bafitanye umurukundo bafitanye umubano udasanzwe mwakoze gukurikirana Urusaro TV mukomeza mukora subscribe like share and comment wibuke gukora ku nzogera kugira ngo ibiganiro nzajya nkugezaho byose zajye bikugereraho ku gihe ni inshuti yanjye my best friend Nyambo Jessica urumva rero ashize icyumweru